Ya mbabwira ngo rero mukore subscribe kuri ino channel, ndetse ubanza ukande like mbere yuko njya kukubwira ibi bintu by'ingenzi kuri ino filime. Ya filime yacu aho iri kwegera ku musozo, ndagira ngo nkubwire wowe ukunda ino filime uti ngo courage kuyireba rwose, tujye kubazanira agace keza kandi turimo turaguramo ibintu. Murabona ko tumaze iminsi dutinda kubaha episode, gusa turimo turazagura kugira ngo zibe nini, tujye tubahereza nka episode ifite iminota 40 ku munsi, cyangwa se tujye tunabahereza ebyiri. Mutubwire muri comment zaba nziza cyangwa se iminota yaba myiza kugira ngo tuyongere muri filime rwose, mujye mubasha kwishima mureba filime neza nta kibazo rwose. Ya nk'uko mubibona rero tugiye kuba twaganira kuri episode zigiye gukurikiraho. Nk'uko mubyumva rero, mwabonye ko Cyusa batangiye kumuroga, batangiye kumuha uburozi, Iribagiza nawe ibibazo ni byose, murabizi kubona umuti ni ikibazo, yabuze umuti, ni ibintu byinshi nk'ibyo ngibyo rwose by'ibibazo bitangiye guhura na Iribagiza mu nzira ye na Cyusa. So tugarutse rero ku rundi ruhande, murabona ibintu Fabiola yakoze ndetse na Papa Isimbi, byose murabibona, murabizi ndetse muranabindusha nubwo nanjye nyine mba ndi gukoramo, gusa byose muba mubindusha kuko nimwe mubireba cyane. Ya gusa nyine mugumye muryoherwe, mugumye mumererwe neza rwose nta kibazo. Ibintu biri kugenda bimera neza rwose, turimo turabikemura ngo turi guhura n'ibibazo by'amakonegisiyo muri filime kugira ngo tuyisohore, gusa turimo turagerageza uko dushoboye kose kugira ngo bibe byagenda vava ndetse neza cyane tanu kwa tanu. Ya bakunzi ba filime Inzira y'Umusaraba, twagarutse nanone kubabwira uko episode zacu zimeze ndetse izikurikiyeho nazo uburyo zigiye kuba zifashe, uburyo bimeze. Ndagira ngo mwabonye yuko Cyusa ibintu ari gukorerwa mwabibonye, ari gukorerwa iyicarubozo rwose, murabona ibintu ari gukorerwa ni bibi cyane, ntabwo ari byiza. Murabona kandi na Iribagiza yabuze umuti, ndetse mwabonye ko na Cyusa wiwe rwose bamuroze, bamuhaye uburozi. Ndakeka nawe wabibonye rwose. Ese urakeka ubwo burozi buraza kuvumburwa? Ubwo burozi baraza kuwumenya? Tubwire muri comment uburyo urimo urabyumvamo. Gusa njye mbabwira yuko filime yacu iri kwegera ku musozo, wowe ureba ino filime rwose turi kwegeza ku musozo aho igiye kurangira, ndetse bizarangira neza cyane, icyiza aricyo gitsinze ikibi. Namwe ndabikeka murabyumva rwose nk'abantu bakuru. Okay, so dukomeje rero ku rundi ruhande, mwabonye ibintu byinshi muri filime, koci wigisha Iribagiza ibintu ari gukora. Nubwo rero hari kuba akantu kameze nk'aho ari ka confusion muri filime, gusa hari ibintu turimo turagura muri filime. Ya niba ugejeje rero aka kanya ukirimo urareba ino video, ni iby'agaciro kuri wowe, ni iby'agaciro kuri twebwe. So kanda subscribe aho ngaho hasi, ukande like kubwo kudufasha kugira ngo tujye tubasha kugumya tubahereza ibikorwa byacu.